Reka mbasuhuze cyane ndetse mbifurize kugira ibihe byiza mwese mukomeje gukurikira Isango Star muri aka kanya. Ndabibashimiye cyane kuko ni ibyiciro gikomeye. Baye ikaze mu ikiganiro Ubunyafrika, ikiganiro tugaruka kuri gahunda za Pan African Movement cyangwa se tukagaruka no kuri yo spirit y'Ubunyafrika muri rusange, tukagenda tuganira. Ni ikiganiro benshi bagiye babona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ko turi buze kugikora mu masaha nkaya. Abagiye batanga ibitekerezo mbere y'uko ikiganiro gitangira, n'aka kanya tubahaye ikaze kugira ngo muze kubana natwe, mugende mu bana natwe mu biganiro bitandukanye tuza kugirana. Ikiganiro cy'uyu munsi rero ntabwo ndi nyine, ndi kumwe n'abatumirwa bafite aho bahuriye bya hafi cyane cyangwa se by'imbere cyane na Pan African Movement, bafite aho bahuriye n'iyi spirit y'Ubunyafrika. Niyo mpamvu tugiye kubana nabo kuri uyu munsi. Uyu munsi rero icyo tuza gukora ni ugutangiza ku mugaragaro iki kiganiro, kuko ni seri izagenda zikurikirana, n'uruhererekane rw'ibiganiro bizagenda bikurikirana. Uyu munsi wa none ni ukugitangiza ku mugaragaro, dusobanukirwa ngo Ubunyafrika ni iki, ubwo Bunyafrika tuvuga ni iki, ese ntabwo dufite, ese turabufite, niba tutabufite turakora iki ngo tubugire. Nicyo kintu tugiye kugarukaho kuri uyu munsi wa none. Muri kiganiro rero ndi kumwe na Dr. Ismail Buchanan, n'umwarimu muri kaminuza, akaba n'umushakashatsi, ni n'umuyobozi mukuru wungirije w'umuryango Pan African Movement ishami ry'u Rwanda. Dr. tubahaye ikaze mu kiganiro. Yego, hanyuma turi kumwe kandi na Bashana Medal, ni umukozi w'ikigo cy'igihugu cy'ingoro z'umurage w'u Rwanda, akaba n'umuyobozi w'ingoro ndangamateka y'urugamba rwo guhagarika jenoside. Medal, tubahaye ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Muri iki kiganiro kandi turi kumwe na Dr. Alphonse Murefu, n'umwarimu mukuru muri kaminuza y'u Rwanda, ni impuguke mu mategeko mpanabyaha mpuzamahanga, akaba n'umwanditsi muri Pan African Review.rwa. tubahaye ikaze namwe. Murakoze cyane. Ikaze rero namwe mudukurikiye muri aka kanya, muradukurikira ku mbuga zitandukanye, n'abari kuri YouTube muradukurikira kuri y3.isango-star.rawa, muradukurikira kandi mutanga ibitekerezo kuri izo mbuga zose zitandukanye, ndetse na hano kuri televiziyo Isango Star. Nimero ya telefone murayibona kuri screen zanyu, muragenda mwandika ibitekerezo byanyu ko mubyumva, mushingiye ku byo tuza kuba turimo turaganiraho, mudusangiza uko mubyumva. Hanyuma rero twinjire mu kiganiro nyirizina kuri uyu munsi wa none, tuganire nk'uko namaze kubibwira abadukurikira yuko turi buze kurebera hamwe ikijyanye n'Ubunyafrika. Ese Ubunyafrika, kaduhereye kuri Dr. Buchanan, Ubunyafrika kuri wowe busobanuye iki iyo tuvuze Ubunyafrika? Murakoze. Reka tubanze tunashimire kuba wari ubishyize mu cyegeranyo. Dushimire kuko Isango Star cyane ko Isango TV mugira uruhare rukomeye mu kugira ngo ibitekerezo nk'ibi ngibi byashyirwa ahagaragara. Icyo ni igitekerezo cyiza, kandi nk'uko wari ubivuze yuko ibi biganiro bigomba ko bigiye kujya bihoraho mu kugira ngo Abanyarwanda, Abanyafurika bakora ibiganiro bitandukanye tugomba kujya tuganiraho ku isano y'Abanyafurika n'icyo muri rusange n'ibindi biganiro bitandukanye. Ariko nk'uko ubimbajije uti se Ubunyafurika cyangwa ndi Umunyafurika kuri wowe bivuga iki? Kuri njye bifata nk'igitekerezo ariko navuga ko kigamije gutoza cyane Abanyafurika, ndahera nk'umunyarwanda nkanjye kuko ndi umunyarwanda ariko nkaba n'umunyafurika, ariko kigatukomeza mu rwego rwo kugira ngo gitoze umunyafurika cyangwa umunyarwanda nkanjye kwiyumvamo no kumva ko isano mfitanye, isano impuza n'undi munyafurika w'ahandi. Bikwereka ikintu kuvuga ngo iyo uvuze ngo ndi umunyafurika njye numva ko umukongomani, umurundi cyangwa South Africa cyangwa Ethiopia hari aho duhurira, nubwo dufite igihugu cyacu karemano bavukiye dufite, ariko hari isano dufitanye nk'abantu twe ku mugabane Afurika. Ibyo rero mbibona mu rwego rw'uko navuga ko mbishyira mu nzira kugira ngo igitekerezo yawe tuzimenyane kandi dushyigikirane mu nyungu zo gushyigikirana muri rusange. Of course bigendana no gufata kurenga imbibi z'igihugu cyanjye mvamo nkagera mu mugabane w'Afurika, nkareka ibimfata nk'umunyarwanda ahubwo nkabibona nk'umunyafurika muri rusange. Ibyo rero mbibona mu bice bitandukanye cyane, aho twubahana, aho dukorana, aho tugenderanira. Ibyo rero bikanyereka ko kwibonamo nk'umunyarwanda muri Afurika nk'umugabane mbibonamo ko tugomba kubyagura kugira ngo
twiyumvemo ko ubunyafurika bututunze kandi aribwo butubeshejeho muri rusange. Nkumva rero icyo navuga naho ngaho numva ko ubunyafurika ngewe nk'umunyarwanda uri mu mugabane w'Afurika mbyiyumvamo, bishobora kumpuza n'uwo ari we wese wo mu gihugu cya Afurika, nkumva ko twagira ibiganiro bishyize hamwe ariko mu kubaka Afurika twiyumvamo muri rusange. Nkumva rero ko nabigaragaza nk'icyo gitekerezo nari ngaragaje, kwitwa ndi umunyafurika byaba ari igiki kuri ngewe. Mwakoze cyane Dr. Buchanan. Ibyo ari byose turi kumwe namwe, sinzi niba hari uri buze kujya kure yuko Buchanan abyumva ku bijyanye n'icyo ubunyafurika busobanuye, niba yaba wowe yaba nawe hari uko ubyumva mu buryo butandukanye, murabikomoza. Ariko noneho tunarebe se kuno munsi dufite ikiganiro twise ubunyafurika turimo turatangiza uno munsi, tugashaka kubushimangira nta buhari. Ese ubuhari tuba aribwo dukomeza buracubangana, munakomoze nuko namwe mwumva ubunyafurika, hanyuma noneho turebe se ubuhari burahagije. Niba budahagije turabuzamura dute? Ingero zigenda zigaragaza ko budahagije. Reka duhere kuri wo utubwire kubyumva. Murakoze cyane. Nkuko Dr. yarabivuze, nanjye ntabwo ndi bujye kure cyane yo kugaragaza ubunyafurika nk'igitekerezo, n'ubundi gishobora kuba n'imyumvire, ariko kenshi bitangirira kuba umwenegihugu w'igihugu runaka. Icyo gihugu runaka kikaba kiri ku mugabane runaka, uwo mugabane rero akaba ari wo mugabane wa Afurika, ariko bitangiriye kuri wowe nk'umwenegihugu w'u Rwanda. Noneho umwenegihugu w'u Rwanda mu mikorere, mu myumvire yagutse, mu bitekerezo bye, nyuma yo gukora ibimureba nk'inshingano ze mu guteza imbere igihugu cye, akaza kurenga za mbibi abantu bavuga zashyizweho n'igihe cy'abakorone. Ariko ahanini ujya kureba mu mico ya Afurika, wajya kureba mu mikorere n'imigenzereze, ugasanga ahanini tudatandukanye. Noneho mu kwagura intekerezo bigatuma urenga za mbibi z'igihugu cyawe ukagera ku mugabane muri rusange, ukumva ko hari uruhare, nk'uko ufite uruhare rwo kubaka igihugu cyawe, ukaba ufite n'uruhare rwo kubaka umugabane wawe. So ubunyafurika rero kuri jyewe mbumva mbere na mbere nko kuba ndi umwenegihugu w'igihugu runaka, ariko mu myumvire numva ko koko ndi umunyarwanda ushobora kugira intambwe ntera mu iterambere ry'igihugu cyanjye, ariko uko ngenda nigira imbere nkagura imbibi nkagera no kuri wa mugabane igihugu cyanjye giherereyeho. Hanyuma rero ku bunyafurika ntabwo twavuga ko budahari, burahari, ariko ntabwo buragera aho twifuza, kuko nk'uko uyu munsi turimo tubivuga, Dr. yarakomoje ku kintu cy'ubuhahirane, imigenderanire, ubwigenge mu mitekerereze, mu mikorere, mu gutanga ibitekerezo, haracyari inzira. Ni nayo mpamvu uyu munsi African Union Commission iyo yicaye itegura ibyerekezo bitandukanye, igategura ibyo twakwita short plans, long term plans, igamije kugira ngo ibitari byagerwaho muri uyu murongo ubunyafurika, harimo guhahirana, harimo kugira ijwi rimwe ku ruhando mpuzamahanga, harimo ubwigenge mu mitekerereze n'imikorere n'imifatire y'ibyemezo, n'iterambere rishingiye ku bene gihugu, ariko nanone rinashingiye no ku banyamugabane wacu Afurika, bishobore kugerwaho. Kuri ubu rero hari ubuhari, ariko noneho turanashaka kubugeza ku rwego rushimishije, aho iyo ugereranyije n'indi migabane tuvuga mu ruhando mpuzamahanga, bivuze nka European Union, ukavuga umugabane wa Amerika n'ibindi nk'ibyo, usanga hari intambwe bamaze gutera, ari nayo natwe twifuza kugeraho. Ariko nanone iyo ugereranyije no mu gihe gito cyashize, aho twaharaniraga ubwigenge bwo kwigobotora bagashaka buhake, nabwo wagiye kubona ukabona busa naho bushingiye ku mipaka n'ibirango gusa, ariko mu myumvire n'imikorere tutari twagera ku rwego twifuza. So ni intambwe rero ku yindi, umunsi ku wundi, nuko jyewe mbibona ko hari igihari gishobora kubakirwaho tukagera aho twifuza kugera. Dr. Murefu, icyo Medard amaze kuvuga ahagarutsemo, njye numvise harimo icyuho muri ubwo bunyafurika. Nawe icyo cyuho urakibona kirahambaye cyangwa ntabwo giteye ubwoba? Reka mbanze mwomereze aho bari bageze. Ubunyafurika hari ukureba nyine abanyafurika dushingiye ku bihugu bigize Afurika, ariko nanone
hari n'abantu bakomoka muri Afurika nabo bafitanye isano na Afurika, yaba ari diaspora cyangwa bakuwe ku mugabane wa Afurika mu buryo butandukanye mu bihe byagiye bitandukana. Abo ngabo nabo baba mu bagize ubunyafurika. Icyo Medali yaravuze cyo ibyemezo umuryango wa Afurika ugenda ufata, nk'urugero twavuga Agenda 2063, harimo icyifuzo cyangwa aho Afurika yifuza kugana, birimo n'ibyo ngibyo nyine byo kubaka ubunyafurika. Mu bintu by'ingenzi icyo wakwita nka vision, icyerekezo, ni uko tugira Afurika ikize, Afurika ishyize hamwe, Afurika ifite amahoro, Afurika iyobowe neza, Afurika yita ku banyafurika, ishyira imbere iterambere rishingiye ku munyafurika, ikaba umugabane ufite ijambo mu ruhando mpuzamahanga. Ibyo rero ubwo ndimo ndasubiza cya kindi warubajije cy'icyuho, aho ngaho niho warebera icyuho. Ese Afurika ubu ngubu dushyize hamwe ku buryo buhagije? Ese ubu ngubu Afurika turakize ku buryo buhagije? Nubwo dufite ibintu by'ubukungu byinshi, cyane cyane nk'ubukungu kamere kurusha iyindi migabane y'isi, ariko ugasanga abanyafurika ntago bibafitiye akamaro. Ugasanga mu ruhando mpuzamahanga abanyafurika ntago bafite ijambo. Noneho n'abanyafurika ubwabo ntago biyumvamwo mbere na mbere ubwo bunyafurika. Ibyo rero bikaba ari zo nshingano dukomora muri Pan-Africanism nka ideology yo guhindura imitekerereze y'abantu n'imitekerereze y'ibigo n'ibihugu, kugira ngo bashyire imbere ubunyafurika n'imikorere yagirira akamaro abanyafurika. Hari icyo ukomojeho kivuga ko n'abanyafurika natwe ubwacu ubwo bunyafurika cyane cyane bushingiye ku bukungu dufite tutari twabyiyumvamo. Ubundi ko buri munsi twumva amakuru Afurika irakize, ifite umutungo kamere, ifite ibintu, ubukire nta benshi barabizi ko tubufite. Ubundi kuki tutabiryoherwa ngo tubikoreshe? Nta education ifatika dufite, ntago tuganirizwa amateka ngo tumenye uko byagenze. Ubwo Medali ndakugarukaho cyane kuri iki kintu, utubwire. Ndareba nkabona ko ingoro ndangamurage z'u Rwanda zifite aho zihuriye no kwigisha abakiri bato amateka n'umuco. Ese aya mateka n'umuco turabihuza bize kudufasha gusobanukirwa ibyo twifitemo ubushobozi dufite? Ubundi birahurira he? Muze kumfasha Medali tumucarenjinge kuri iyi ngingo yo kumenya umuco n'amateka turaza kubikoresha dute. Ese ntibikoreshwa kuki? Nyine turebe kuri iyi ngingo, turebe ko hari icyo bishobora kumara koko. Murakoze. Ngira ngo umuco n'amateka ni kimwe mu ngingo nyinshi cyane zitandukanye zishobora gutuma iki cyuho twifuza cy'ubunyafurika cyangwa se cy'ubunyafurika nyabwo kuba bwagerwaho, kuko iyo tuvuga ko ari kimwe muri byo, hari izindi ngingo zitandukanye zirimo nk'ubushake bwa politike kugira ngo ubunyafurika bugerweho, hari ugushyira hamwe kw'abanyafurika, hari kwiyunga tukumva ko turi umwe. Mfatiye urugero nka gahunda yigeze kubaho y'abakuru b'igihugu abakuru b'ibihugu na za guverinoma batandukanye, n'inama yigeze iba mu 2014, yari na retreat mwiherero wabaye Durban, wavugaga nko ku kintu kijyanye na silencing guns on African continent. Ukareba kuri ubu ngubu mu myaka 7 ishize, wareba iyi ntego uko bari bayihaye nuko bagomba kuyikoraho kugira ngo itange na environment cyangwa miliye nziza ishobora gutuma noneho na wa muco turi buze kugarukaho ushobora gusigasirwa, ukigishwa, noneho ukadufasha gutera ya ntambwe ituma tuziba cyacyuho
nayo ubwayo ntigezweho kuko byonyine uhereye mu karere duherereyemo mu burasirazuba bwa Kongo turacyumva y'imbunda iyo uvuze recent hari trendings za Mozambique mwabonaga z'ibyihebe hari za South Sudan zigifite ibyo bibazo Libya n'ahandi hatandukanye ugasanga ntabwo environment yo gutuma twigisha ngo dusobanura aya mateka tunayasigasire yari yaba nyayo koko ituma bishobora kugerwaho. Icyo ni kimwe, ariko noneho aho byashobotse urugero dufashe nko mu gihugu cyacu ahari umutekano uhagije, urugero naguha mu gihe gitoya uhereye nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi twari dufite ingoro imwe gusa iherereye i Huye, ingoro y'imibereho y'abanyarwanda, ariko guhera mu 2003 kugeza ubu mu 2021 tumaze kugira ingoro indwi ziyongera kuri ya yindi imwe ku buryo zimaze kuba 8. Bivuga ngo na kwa kwigisha no gusobanura nibidufasha kugira ngo dusobanure cyangwa imfashanyigisho zidufasha gusobanura no gukoresha umuco n'amateka ziriyongera, bikanatuma abanyarwanda bashobora kumenya uruhare rw'umuco n'amateka mu kuganisha igihugu cyabo heza. Iki rero ni igihugu tuvuga gifite umutekano, gifite ubushake bwa politike, cyagutse mu myumvire n'imitekerereze, cyane cyane bituruka ku buyobozi bw'igihugu. Ibi rero iyo ubyaguye bikava mu Rwanda noneho bikaba byagera ku mugabane wacu wa Afrika, niho waza gusanga noneho haza ikinyuranyo cyo kuvuga ngo umuco n'amateka bishobora kugira uruhare mu kugira ngo tugere kuri ubu Bunyafrika. So haracyari urugendo rero rurerure mu gutuma habaho environment nziza ituma umuco n'amateka bisigasirwa, ariko bikanagira uruhare mu kubaka ubu Bunyafrika twifuza. Nuko yewe mbibona. Dr. Bukarane urabyumva ute kuri bijyanye n'inshingano z'ingoro ndangamurage z'u Rwanda? Biba byose urazikurikirana, umwarimu burya abantu bigisha kenshi babazi ibintu hafi ya byose, bamenya uko bimeze. Ubona mu nshingano zabo n'ibyo yatubwiraga n'imbogamizi zigenda zizamo, urabibona mute mwebwe? Urakoze. Iyo tuvuga Ubunyafrika two turabigeranye n'Ubunyafrika, reka twibuke ko twabaye mu mateka atari meza. Hari iyo duhera mu Bunyafrika duhera mu bucakara bwabaye na mbere yaho, yewe duhera no mu bukoroni na nyuma y'ubukoroni, kuko ni ikibazo cyari gikomeye. Ariko iyo mvuga amateka ngiye ndeba nkuko muvuga ingoro ndangamurage cyangwa se ingoro aho zigiye zigira nkuko aravuze ko zigenda zizamuka, twibuke ko mu mateka umuco w'Abanyafrika cyangwa Afrika amateka yayo yagiye yandikwa n'abadukoronije. So kuvuga ko nta Banyafrika bahari, ariko amateka menshi yagiye yandikwa n'abantu bose. Urumva ko umuntu ashobora kwandikira amateka uko yishakiye. Urugero yaratanze rero kandi numva ko ari rwiza, bayibereka tunavuge ko impamvu ingoro tuba tukorana hafi bya hafi. Mwibuke ko no muri uyu mwaka African Union yawise icyo nakwita teme cyangwa se insanganyamatsiko arts, nakwita ngo agaciro cyangwa se ubuvanganzo, mu rwego kugira ngo bigaragaze n'amateka, ariko bishaka kugaragaza iki? Guhuza Ubunyafrika n'amateka twagiye tubamo. Ubwo nayo migeranyeze nuko abantu bagiye batwandikira amateka, abenshi n'abadukoronije, n'abazungu, n'abo bose. Ariko none yavuze ngo hari ingoro imwe, none hari ingoro zigera kuri 7. Birakwereka neza noneho bimwe mu bihugu bitangiye kumva ko amateka hari icyo yatugarurira mu mibanire y'Abanyafrika, kuko burya utazi agahugu katagira umuco cyangwa katagira n'amateka burya gashobora gacika. Icyo nshaka kugaragaza rero no kwereka ngo niyo ngoro unayirivuze wajya kubona ko abenshi mu Banyafrika nta nacyo byari bitubwiye, kuko ntacyo byari nta n'ibyo tumva kugira ingoro ndangamurage nka kuriya bivuze iki se. Ariko ubu abantu batangiye kubona agaciro ko kumenya ibyabaye amateka, unabibona cyane cyane tubaha urubyiruko ni generation ku generation, bikwereka ko noneho umwana wavutse muri 1990 ubu ngubu turimo, ubu niho wamubwira ubucakara ngo akumve ko ibyabaye. Ubu niho wazabwira umwana wo muri nyuma jenoside yakorewe abatutsi utamweretse ibintu bigaragara ngo amenye ko jenoside yabayeho n'icyayiteye. Ibyo rero mba bifashe imyaka 50 ingahe kumva ko jenoside yabaye ntibyazongera kubaho, kuko nta kimwereka, nta n'umwigisha w'amateka. Kuyasegasira rero no kuyashyira hamwe mu ngoro ndangamuco biriya byereka ko nuna generation izakurikira izamenya ngo jenoside yabayeho kandi jenoside ni mbi. Ibyo rero mu Nyafrika hari abenshi tutazi ko ubucakara bwabayeho,
ubukoroni bwabayeho dushobora no kuba tunabyiga ariko ikibazo ntitubibona buryo hari n'ibyo ubona ukabona mu mafilimi ukabona mu byanditse ugasanga noneho umuntu yumvise ukuri guhari yewe hari n'impamvu nk'uko na Dr Murefu yabivugaga hari uburyo abanyafurika tudakundana ariko tugiye tumenya ko umucakara wafatwaga mu Rwanda agafatwa n'umukongomani agafatwa South Africa agafatwa no muri Egypt hose nk'umunyafurika tukabona ko twese twapfuye urupfu rumwe amateka tuyabona muri zo ngoro ndangamirage n'iki bishobora kutwereka ko noneho igihe kigeze ko dufatanya aho rero nicyo nashaka kwereka ngo uwashaka kutujyana ko ashaka ibyo ari byo byose akatwandikira amateka yayagoreka twebwe twigaramiye hariya tukamarana tugasubira muri cya kinyejana icyo nashatse kwereka ndagira nkwereke ngo igihe kirageze ko amateka cyangwa se values zitugenga nk'abanyafurika tugomba kubona ko hari ahenshi tugomba kuzihuza urugero nshaka kuguha niki yavuze neza na Medard aravuga iyi mipaka yashyizweho muri Afurika ntabwo yari iriho ujya wumva intambara z'urudaca cyangwa z'amagambo zigenda zihari hagati twihereho abanyarwanda n'abakongomani iyo tuvuga ngo Bukavu Goma hariya iyo tuvuga ngo kari agace ka Tanzania i Burundi turwanira utwo duce bamwe tuvuga nta kacu nta kabo murabizi bya balkanization n'ibiki singiye kubisubiramo byose ariko iyo abantu bamaze kumenya bati turapfa umupaka ese usanze bamwe ntitunavuga rimwe rimwe tuvuga n'ururimi rumwe n'imico igiye gusa reba biri kuba muri uyu munota Tigray no muri Ethiopia ubu ntabwo wambwira ko abatigre batuye hari n'abanyethiopia atari abaturage bamwe none se Tigray n'abanyethiopia bo bamwe ubwabo niba bari kumarana ngewe n'umunyethiopia tuzahurira he ayo mateka yagomba gusagasira kugira ngo twereke neza aho ibyatubayeho n'inzira twaganamo nkumva rero ko ibyo byose cyo warushatse kugaragaza ibyo ari byo byose ni ibiducamo ibice byagiye bihaba ariko twiringira ko kubera no kudasagasira ayo mateka byatugizeho ingaruka zikomeye wenda muri civilisation zabayeho kera zikunze kumenyekana cyane ubona ko Egypt ari bo bantu bari bafite amateka bashyize hamwe ubwo ndashaka kuvuga za piramide ku buryo aho ubonye piramide umunyejibita avuga ko niyo yabona muri Amerika yumva ko ari iwabo ariko se nkangiye umunyarwanda ni igiki nabona nasanga nk'ahandi nkumva ko ari ubunyarwanda urumva rero naho ngaho uribuka na za Shantikoto za ki icyo nakwita za empire zagiye zibaho ariko muri Afrika twiga amateka ubunza amateka ya Bonaparte kuruta amateka namenya Musinga niki ubunza amateka yuko Kiba byabayeho ntabwo namenya amateka yuko habayeho muri apartheid mu gihe cya apartheid kwa Zulu Natal urumva icyo ndashaka kugaragaza ngo gusigasira amateka tuyashyira hamwe bikwereka ko generation izakurikira iziyumva neza ko abanyafurika koko ibyo bavugaho by'ubukene ibyo bavuga dushyize hamwe dushobora kubicalenjinga kandi tukaba abanyafurika muri rusange nkumva rero ko iyo twabihuje n'amateka twashaka kugaragaza ni ikikwereka ko burya kumenya amateka hari aho bitushyira hari na uburyo bitwubaka ariko challenges zo ziracyahari muri secteur nyinshi zigiye zitandukana ubu rero nk'ikiganiro tuba tuvugana tuganira tuba twibukiranya amateka kugira ngo tunayandike mujya mubibona cyane cyane nko muri Afurika nakunze kureba cyane ugasanga ibibazo turabizi ko tubifite ariko tubivuga cyane kuruta kugira ibikorwa dukora kugira ngo bive mu magambo icyo nicyo kibazo gihari ari nacyo gikunda kuduteranya cyane aho usanga umuntu tuzi kuvuga tubavuga amateka neza tukavuga n'ibyatubayeho ariko wabaza inyandiko umunyafurika yanditse ni bangahe umwana uzaza muri 2025 azabwirwa iki ko amagambo avugwa akagenda inyandiko burya baravuga ngo zirasigara so nkumva rero ko ibi biganiro tuba tugenda ubuya ngo abantu twibuke ko ducyamurane twese tuvuge ngo mwandike mwibuke ko kuba utava indimwe n'umukongomani ariko muhurira mu mugabo n'umwe w'Afurika ikibazo rero kiracyahari cyane cyane bakunze ko inzitizi cyane kutagira icyerekezo gihamye muri Afurika ni ikintu kigiye kiduhitana bikwereka ko tudafashe ngo tukangurira abantu kugira icyerekezo nk'uko Dr Murefu avuga kuri agenda 2063 yavugaga 20 yo guhagarika imbunda so ni iki kikwereka ko rero igihe kirageze ko dushyira hamwe tukarwanirira ukagarwanya wa muntu gashaka buhake cyangwa umukoroni watwandikiye amateka tukayahindura muri yo tuyigira kandi byaragaragaye urugero dufatiraho naha mu Rwanda n'izindi bihugu birakorwa ariko ijya kurishihera kurugo no kuvuga ngo niba dufite
iyo nzu ndangamurage imwe zikaba zibaye 7 ejo zikaba 20 urumva abana bataziga amateka kandi bakumva ko ibintu bihari kandi bifatika. Nicyo rero navuga ngo nibyo challenge cyahari, ariko harimo ibiri gukorwa, harimo ibiri kugenda bigira, ariko inzira iracyari ndende. Bivuga ngo tutarebye neza ngo dufatanye dushyire mu bikorwa muri icyo kintu, za nzitizi wazivugaga bya bintu bidushamirana birahari. Murabona muri iyo yavuga 20 guceceza imbunda, ahubwo nibwo usanga imbunda zitangiye kuvuga henshi. So ukumva harabura iki, habuze iki. Ibibazo rero ni amateka mabi twagiye tubamo, ni no kutamenya ngo yasigasire, none hatwigisha n'isomo twagomba gukuramo kugira ngo izo mbunda zitongera urusaku rutagira. Waravuze ko giherekeranye uburezi, nibyo koko wabivuze, uburezi burahari, ariko haracyari uburezi twavuga ko bukijegajega kubera ko ari mu butagira hamwe hatagira ireme ry'uburezi. Kubera nkuko nakubwiraga, ntabwo ari bibi kwiga amateka pe y'ahandi, ariko se tuzahora twiga amateka yo muri Cuba, twiga amateka mu Faransa gusa, nta mateka dufite muri Afrika twasigase tukayiga kandi bikagira icyo bitugezaho. Mwabonye nk'Ubushinwa aho byageze. So hari ibyo twakwigira ku bindi bihugu, ariko Afrika turayafite inzira ndende yo kugira ngo tubigereho, ariko nta wundi wabigira, ni twebwe, ni wowe nanjye, kuko iyi debate tuba dukora hari isomo dukuramo, hari ibyo twiga mu makosa twakoze ku buryo twagira imbere mu gusigasira rya reme rya Ubunyafurika tuvuga muri rusange. Murakoze cyane. Ukomeje cyane ku kijyanye no kwandika, ntekereza kuri Dr. Murefu urandika cyane, nkunze gusoma inyandiko uba wanditse, urandika pe ku buryo bigaragaza yuko hari abantu benshi babasha kubona ibyo uba wanditse. Iyo ukoze review yawe ukareba ukavuga uti nanditse ndi kubona feedback zimeze gutya, ubona zino nkuru wandika cyane cyane zigaruka kuri Pan Africa cyangwa kuri Afrika muri rusange, ubona zitanga impinduka mu mitekerereze y'abantu. Ese haracyakeneye gushyiramo imbaraga, ukeneye abandi bantu bafite spirit nk'iyo ufite? Iyo shusho ubona imeze gute wunganira ku byo barimo bavuga? Urakoze. Ubundi uburyo bwo kuvuga ngo abantu ibintu ukuntu bagenda babihindura ni ibintu bigenda buhoro buhoro ku imitekerereze y'abantu, kuko uroye niyo nkuko twavuze nko ku burezi. Uburezi twasigiwe n'abakoroni ni uburezi bwari bugamije kudukuramwo abantu babakorera inyungu zabo. Ubwo burezi rero twabonye igihe twabonaga ubwigenge muri za 60 n'uyu munsi ntago burahinduka ngo abantu bavuge ngo harimo harakorwa uburezi bushingiye ku gusubiza ibibazo Afrika ifite. Ibyo rero nanone biza no kuko natwe tuba twandika, tuba twarize muri ubwo burezi, kugira ngo ubashe guhindura abandi nuko nawe ubwawe uba wahindutse. Uvuge ngo ubu noneho ndareba mu buryo nekereza, ndashyira imbere inyungu za Afrika, kuko ahangaha icyo tugamije no kugira ngo mu mirimo cyangwa mu bikorwa runaka buri muntu wese abarimo azaza bikora yatekereje inyungu za Afrika. Ushobora kwibaza utese inyungu za Afrika ni izihe? Ese turazizi, tuzihuriyeho ku buryo wavuga uti izi ni inyungu za Afrika? Ibyo rero warubajije ku byo kwandika. Iyo twandika na bagenzi banjye twandika muri Pan African Review, icyo dutekereza cyose cyo tuba tugiye kwandika, waba ugiye kwandika ku burezi, waba ugiye kwandika ku bijyanye n'umutekano, waba ugiye kwandika ku buyobozi, icyo tuvuga ni uko mu mitekerereze yawe ugomba gutekereza washyizemo inyungu za Afrika. Ese ibyo bifitiye kamaro ki Afrika? Ariko cyane cyane no kurwanya cyangwa gukosora imitekerereze ikandamiza imyumvire ya Afrika, kuko buriya tugira imyumvire itandukanye itewe n'inyungu naho dukomoka n'ukuntu twabayeho. Noneho nago twakomeza, kuko nk'urugero nk'ubu ngubu iyo uroye ku bantu bandika batandukanye ibintu tugenda dusoma,
bandika nk'umushinwa iyo yagiye gusobanura azagusobanurira ko aganisha iwabo, umunyamerika cyangwa n'abanyaburayi muri rusange bazasobanura baganisha iwabo. Ariko se ni ryari ko ahubwo kuzasanga umunyafurika kubera yuko wize muri bwa burezi wasigiwe n'umukoroni, ni ryari uzatekereza ugatekereza noneho mu nyungu za Afurika? Uroye nko ku muco nk'ubu ngubu ushobora no kwibaza uti ni hehe muri Afurika wavuga yuko bagikoresha umuco wabo wa Afurika? Ni wasanga ari nk'ibice by'abantu bitarenze 6. Wafata nk'abamasayi, ugafata na wenda ukavuga aba Bushmen bo muri Afurika y'Epfo, ukavuga ntago tukiriho mu buryo abanyafurika b'abakurambere bacu babagaho. Ariko ibyo ni ngombwa ko dukomeza kumera kuriya bintu mbona bya kera, kuko isi nayo irimo irihuta. Kuguma muri buriya buryo, according to me, niko mbyumva, kuguma muri buriya buryo ntitwaba turi gusigara. Aho ngaho niho nshaka ngo naringiye kugera. Ni ukuvuga ngo umuco koko urakura, imigenzereze y'abantu igenda ihinduka, yaguka yunguka. Ariko ni iki twakwibaza tuti mu muco w'u Rwanda ni ibiki ni izihe ndangagaciro twakuramo zarushaho kudufasha kugira ngo tugere kuri bya bindi twifuza kugeraho, turusheho gutera imbere, gushyira hamwe, turusheho kugira imiyoborere myiza, turusheho kubona ubuvuzi butugirira busubiza ibibazo dufite. Hari n'imiti itandukanye, ni urugero yavuraga indwara zitandukanye muri Afurika. Iyo miti kuki itatejwe imbere? Kuki ubu ngubu tutajya inyuma ngo twibaze tuti imiti itandukanye yakoreshwaga ni iyihe ngo ibe yatezwa imbere isubiza ibibazo by'indwara dufite muri Afurika? Kuko ugiye kureba nk'ibibazo dufite muri Afurika uzasanga ni indwara, ni ibiza, bikaza biterwa n'ubukene. Ubukene nabwo bukaza butuma utabasha kwivuza, bwa bukene bugatuma abantu bagira urubyiruko rwinshi rudafite akazi, urwo rubyiruko rugashorwa mu makimbirane, ayo makimbirane agateza ubukene bugateza impunzi zigateza indwara, tukagira inzara. Ugasanga ni ibintu bihora bizenguruka ku buryo ushatse kubikemura utareba kimwe ngo usige ikindi, ari ibintu ugomba gufatira hamwe. Ibyo bigaturuka bwa burezi wavuze budashobora gutanga ibisubizo. Kubera iki? Kubera yuko ni abashakashatsi dufite bashaka mu nyungu za Afurika. Naho ngaho rero wabirebera, ni ukuvuga ngo icyo twifuza ni uko abantu mu byo bakora byose, buri muntu, buri muturage wa Afurika yumva yuko afite uruhare mu kugira ngo Afurika igere aho heza yifuza kugera, igere kuri ubwo bukungu, igere ku mutekano, igere ku mibanire hagati y'abanyafurika, banabashe kwiteza imbere, tube igihugu, tube umugabane ufite ijambo ryumvikana mu mahanga, nk'abantu bifitiye akamaro, ariko cyane cyane bareba inyungu z'abatuye uwo mugabane wa Afurika. Abadukurikiye barimo kumva tugaruka cyane kuri ubunyafurika, ntabwo ari ubunyarwanda, ni ubunyafurika. Bivuga ko ikiganiro intego zacyo nyamukuru nuko kizaguka kikagera no ku rwego nyine rwa Afurika, nabo bavandimwe mu bindi bihugu bakabasha kuba babasha kubona umwanya muri iki kiganiro, kandi niyo ntego nyamukuru ikiganiro cyacu. Ubwo bivuze ko uko ibiganiro bizagenda bikurikirana, tuzagenda tuva mu rurimi rumwe tujya mu rundi, tuvanga indimi kugira ngo tubashe gukora mu rwego rugera no ku bandi bose. Hari ikintu waruvuzeho kijyanye n'uko abaturage cyangwa se abenegihugu baba nabo ubwabo abatewe ishema no kuba muri ibyo bihugu, bashaka n'inyungu z'ibyo bihugu. Hita mbona
utambihuza n'iyi message y'umuntu yatwandikiye hano kuri WhatsApp n'abandi mugera mutwoherereza ko nimero kuri screen. Yavuze ati mbona ikibazo cya mbere Afrika ifite ari uko Pan-Africanism ubwayo itagerwaho mu gihe mu bihugu bwabyo usanga n'abaturage batishimiye kuba muri ibyo bihugu. Mu bushakashatsi mugenda mukora muratubwira koko niba batishimye niba muhuza n'uyu muntu atese ko ubona kenshi regional bloc ibihugu bidacana uwaka ubwo Pan-Africanism cyane nko kugira isoko rusange byazagerwaho gute. Ni kibazo we yibaza ntabwo atubwiye amazina ye. Iyi esprit iyi mitekerereze yo kumva tudashaka ibihugu byacu mwebwe nk'abantu mufite mumaze igihe muri Pan-African movement ibyo byose iki kintu mukiziho ibi bintu biraharira birahari ko iba bitari bihari ni wakabaye wumva abantu birirwa barohama muri ari amazi bajya i Burayi ariko ni ukuvuga ngo Afrika ni ikintu kibabaje cyane kuvuga ngo abantu barashonje abantu bafite ubukene kandi Afrika ari wo mugabane ufite ubukungu bwinshi niyo twareka iby'amabuye y'agaciro n'ibiki tukavuga gusa ubutaka bwera ku isi na umugabane ubuturusha ariko tukagira abantu bashonje aho ngaho niho haziramo cya kibazo cyo kuvuga ngo imiyoborere ese imiyoborere ya Afrika itekerereza ite abanyafrika kugira ngo hafatwe ingamba zibafasha kuva mu bukene kuko bariya baba bagiye si ukugenda ngo ni ukwakunda gusa baba bagenda kubera yuko badafite uburyo bwo kubaho bubahesha agaciro ese twabasha dute guhesha agaciro umunyafrika na wa wundi akumva yuko bimuhesheje agaciro kuguma muri Afrika navuge ngo reka ngende ningira Imana ndagera i Burayi nibyanga ndarohama ariko naha ngaha nuko nta cyizere cy'ubuzima mfite ni gute Afrika waba umugabane uha abanyafrika kugira icyizere ngira ngo nunganiyeho gusa hari ikintu ushaka kuvuga iyo urebye dusubiye inyuma gatoya mu mateka ukareba movements zagiye ziba zaharaniraga ubwigenge bwa Afrika ku ikubitiro mu gihe cyaba Kwame Nkrumah mu gihe cyaba Lumumba iyo urebye spirit bari bafite ku bihugu byabo ukareba na political program babaga bafite yabaga ihamye kandi ishobora kubaka ubunyafrika nyabwo ariko noneho ku bihugu bimwe na bimwe abagiye bahabwa ubu bwigenge babwumvaga nk'imipaka n'ibirango hagiye hakurikira andi mateka atari meza twabonye y'amakudeta hari nka article nahoze nsoma muri the Journal of Modern Africa Studies muri volume yayo ya 41 yo mu 2003 yagaragazaga amakudeta yabaye muri Afrika aho bagaragazaga ko kuva mu 1956 kugeza mu 2001 hari hamaze kuba kudeta zigera hafi mu 139 muri Afrika izigera hafi muri 80 zarasucceedinze izigera hafi mu 108 zarapfubye n'139 zagiye zigeragezwa zigapfa so ni ikikwereka ko hari bamwe bari biteguye kwakira ubu bwigenge bakanakora political program nzima ishobora guteza imbere ibihugu byabika igaha umwene gihugu kwiyumva mu gihugu cye ariko noneho akanakora agamije kugira ngo azamure ukwabaho ariko iyo ugiye gusuzuma ibi byose nk'uko Dr. Murefu yarabigarutseho ikintu cyitwa leadership imiyoborere niyitanga umurongo mugari utuma abene gihugu biyumva mu gihugu bakagikunda bakanagikorera iyo urebye iyo basesengura iyi agenda ya 2063 hari utuntu dutatu bagarukaho nakunze turi mu nteruro imwe gusobanukirwa actors allies and their roles no kuvuga kumenya ninde uri inyuma yibi ngibi uruhare rwe nuruhe afatanyije nande kuko ujya gusanga abenshi bagaruka muri uko gushyigikira izi ntambara ziri ku mugabane wa Afrika aba bateza amacakubiri bateza umwijyane nubwo basanga ibyo bibazo bihari ariko mu byukuri haraho
nabo bagira iyo blind hand iza ikinjiramo igafasha kugira ngo ba bantu ba revolting cyangwa bahaguruke wabisuzuma neza ugasanga biri inyuma. Noneho wajya kureba ikibazo muri rusange ugasanga ni za guverinoma zijyaho cyangwa n'ubuyobozi bujyaho ariko budakorera abaturage abene gihugu, butari people centered, ni ukuvuga ku bene gihugu ubwabo. Noneho worse to that ugasanga hari ikintu cyitwa bottom up approach, aho ushobora gukemura ibibazo by'abene gihugu uhereye hasi ukabatega amatwi ukabumva barifuza iki, barashaka gukorerwa iki, bafite uruhare mu buyobozi gendekere y'imitegekere ya buri munsi yabo, hanyuma ibibazo bafite akaba ari byo uheraho ushakira ibisubizo byinshi bikanava no mu muco n'amateka n'umurage wabo, nk'uko uyu munsi mu gihugu cyacu tugaruka ku kintu hari igitekerezo nagira nshaka ngo ugisoze. Wavuze ku bijyanye na za kudeta, ariko ntiwavuga ku bagiraga uruhare kugira ngo izo kudeta zibeho. Uroye ninde wishe Lumumba, ugiye kubaza uti ninde wishe Sankara, ni bande bari babiri inyuma. Ndagira ngo aho ngaho mwumve yuko niba tuvuga ngo Afurika yiyunge, ikorere hamwe, ikorere inyungu z'abanyafurika, hari abandi bantu benshi bungukira muri Afurika mu kudakorera hamwe. Hari abandi bantu benshi bungukira muri Afurika mu kuba iri mu makimbirane, mu kuba bari mu bukene, badafite ubuyobozi bwiza, kugira ngo babashe gukomeza kujyana ubwo bukungu bwa Afurika. No kuvuga ngo mu byo tugomba gutuma bimenyekana n'ibyo ngibyo birimo, no kugira ngo abantu bamenye yuko kwishyira hamwe kwa Afurika ntago bizaza ngo bibura ababirwanya, ntago hazanabura n'abavuga ibintu bigaragaza yuko bitashoboka yuko abanyafurika bakwishyira hamwe. Kuki? Kubera yuko kutishyira hamwe, uko guhorana amakimbirane, uko guhora barwana, hari abantu benshi bifitiye inyungu. Kuko umugabane wa Afurika nk'ubu ngubu uyobowe neza, aya mabuye y'agaciro agenda uko abonye na uyakurikirana, ubukungu bwa Afurika bugenda bujyanwa n'ibi bigo by'ubucuruzi mpuzamahanga bigashyirwa ku murongo. Urumva ibyo kandi ibi bigo by'ubucuruzi mpuzamahanga ugasanga nka kimwe gifite ubukungu bukuba ubw'ibihugu nka bingahe bya Afurika biteranyije. Ni ukuvuga ngo abazarwanya yuko Afurika yiyunga ni benshi. Ibyo ngibyo rero nabyo nitubimenya, abantu bagomba kumenya nuko ubwo kirahuza na cya kindi wavugaga ba actors ba allies, ubwo n'aba detractors, ubwo n'abagenda bashyigikira ibikorwa nk'ibyo ngibyo bigamije gusenya Afurika. Iminota yo irimo iragenda yihuta. Nari ndimo nibaza mu kanya ntereye akajisho kuri televiziyo bacishaho amashusho, mbona amwe mu mashusho y'abagabo ba kera tuzi mu mateka yuko baharaniye ukwishyira ukizana kwa Afurika, cyane cyane mu bihe byo gushaka ubwigenge. Nta wundi muntu babyigiragaho, bari mu bibazo byabo muri kiriya gihe bishakira n'ibisubizo mu buryo bwabo. None no munsi twe dufite ibibazo byacu turi guhangana nabyo, ariko biradusaba yuko dufata umwanya tukongera kuvuga ngo duhangane n'ibi bibazo. Mubona kubera iki bidusaba twebwe ko twongera kubivugaho mu gihe dufite abo tureberaho batari bafite aho bareberaho kandi babikoze bikagerwaho neza? Twe turazira iki muri iki gihe? Mu mitwe yacu harimo probleme ki ku buryo ushatse wanavuga yuko nabo rega nago babyumvikanagaho mu buryo bumwe, kuko nicyo gihe haje kuba igice cya Casablanca n'icya Monrovia. Hari abashakaga yuko Afurika ihita yiyunga kimwe kikaba igihugu kimwe, abandi bakavuga batoya Afurika izagenda buhoro buhoro yiyunga buhoro buhoro, habeho ikintu kimeze nka federation. Ni ukuvuga ngo na rimwe abantu bose bakumva ibintu kimwe. Iki rero ni ikiganiro kigomba gukomeza. Ntago ibibazo bari bafite kirya gihe ari byo bibazo dufite ubu ngubu. Kirya gihe bari bafite ibibazo byo kubona ubwigenge babugeraho,
ariko izo ngorane ari za kudeta, ari abo ngabo bazaga babavangira, ari ibibazo by'intambara, ari ibikomoka ku buryo iyo mipaka yagiye ishyirwaho, ibyo byose biza bikomeza bivangira kugira ngo bwa bumwe bwa Afurika bugerweho. Ariko ntago wavuga ngo ntacyakozwe, kuko iyo ubonye African Union Agenda 2063 iraganisha nanone muri uwo murongo, ikanavuga yuko kugira ngo ibyo bizagerweho ari uko Pan-Africanism na ideology igomba kwimakazwa mu mikorere ya Afurika. Mukara nabonaga hari ikintu ushaka kubivugaho. Ni ikintu uko muri FSA bikomozaho nashaka kugaragaza ko ntabwo ari ikintu havuga ko abatubanjirije ibibazo bahuye nabyo nk'uko yarabivuze, hari ibyo bakemuye n'ibyo kuko ubwigenge, ariko bivuga ko isi turimo yagize andi mateka yikurikiyeho. Hari amateka na tekinoloji nshya turimo, hari icyo twikata globalization siyo yabaye mu bumwe umwe, noneho n'ababa gashakaho bari batugize bari batuyoboye batifuza ko Afurika koko yava muri ubwo bukene ugira. Hari n'ikintu twakunze kuvuga cyane cyane, urabona nk'urubyiruko rwo mu mazi, ntabwo rukorwa mu mazi kubera ko rubishaka kugwayo, ahubwo ni imwe mu miyoborere mibi n'uburyo babayeho muri biriya bihugu bigenda bituma iki n'ibyo bihugu bibifuza, kuko muzi ko Afurika ikize ku baturage cyane cyane urubyiruko. Kubabona rero abanyafurika bajya mu Bushinwa, bajya muri Amerika, bajya hehe, ni inyungu kuri bo kuko ari amaboko baba babonye kujya gukora. So bwa bucakara twavugaga bw'ikiboko ntibukiriho, ahubwo ari ubucakara bunyuze mu bwenge, aho urangiza kwiga ukaba wakora iki, ukaba wagenda kubera ko ufite ubushobozi n'iki, ntugaruke iwanyu. Bwa bumenyi rugiye kugarura iwanyu bukaba ikibazo. Ariko hari ikintu nagira ngo twongere kuri iki kintu murefu yavuze kandi tugomba kumva neza. Ngiye sinumva ko ari ubukene butugize, ahubwo banadushyizemo uburozi nakwita ko iby'iwacu tudakunda iby'iwacu. Kuko nzi neza ko muri karande tuzi mu muco w'Abanyarwanda cyangwa Abanyafurika tuzi kuvura malaria. Ariko ngewe ntabwo wamvuriza malaria ngo umuravumba, ahubwo ndanywa aspirine ngwaye umutwe ndeka iby'iwacu. Mujya mubona nk'iyo wahiye uburyo bafata ubwoya bw'urukwavu gukira, nta munyarwanda cyangwa Umunyafurika kwemera ko birabe mujyaho, kubera ko wumva ngo warize ntabwo ubwoya bwakujya, kandi ugasanga igihe bimara n'igihe Umunyafurika nkumva ari icyo kintu tugenda tuvuga byo kwanga iby'iwacu nibyo tunahurizaho cyane, tuvuga tuti hakorwa ubuvugizi umeze gute kugira ngo tugaruke ku ireme ry'ibyo dutunze kandi dushobora kugira. Niyo ntambara tugomba kurwana. Muri make rero ibibazo biracyahari mu nzira yo kwishyira Afurika twifuza, kuko ari twebwe wacu, ariko ka kaboko na medali yavugaga, ka kaboko kadashaka ko duhora tumarana, izo kudeta twavugaga zigahora zihoraho, kuko burya zibaha uburenganzira zikabaha n'ubushobozi bwo kugira ngo batware iby'iwacu abantu bagaramye hariya. So nkumva rero icyo nashaka kugaragaza noneho ni ibi biganiro tugenda tuganira, ni ubu Bunyafurika tugenda twumva ko mwana bivuze neza, ejo cyangwa ejo bundi hano hazaza umuntu wo muri Misiri, wo muri South Africa, tugirana ibiganiro aguhe uko iwabo babayeho, natwe tuvuge nk'Abanyarwanda uko ese birashoboka ko twakwicara tukabihuzaho, none tukabona ko ibyo biganiro turi kugira atari ngewe cyangwa medali cyangwa murefu nk'Abanyarwanda tuvuga ibibazo by'Abanyarwanda gusa, ahubwo noneho tugira iki nabo bandi batuzanira ibyo byo, tuganire, turebe ingorane bafite, turebe uko twabigezeho, turebe ibyo bagezeho, noneho tubone iki, tubone gushyira imbere Afurika twifuza. Nkumva rero ibi biganiro tuba tugira no kugira ngo mu byagure, yewe tuzi ko tuzanarenza tukarenza n'ikirimi cy'Ikinyarwanda gusa, aho tuzashyiraho Igiswahili, tuzagira ibiganiro mu Cyongereza, mu Gifaransa, yewe kabone niho haza urundi rurimi, ariko icyambere ki indimi ziri muri Afurika zikaduhuza aho kugira ngo zitandukanye. Nkumva rero ibibazo bya Afurika tugiye tubiganiraho, yewe by the way no kuba twahura n'undi uvuye mu kindi gihugu tukaba twakwicara ni bya biganiro navugaga bigize Ubunyafurika twifuza. Nkumva rero ko igihe kigeze cyo kugaragaza neza ko bishoboka. Reka wenda nagize kuri iki muhavuze ku by'uburezi, muribuka hari ku mbuga nkoranyambaga musigaye mumva hari umwana akunze kuvuga ngo yabonye buruse yo kujya muri Amerika, muri Harvard University no muri Canada zigezweho, arayanga ariko aravuga ashaka kuza mu Rwanda. Ese umwana nk'uvuga ko ashaka kuza mu Rwanda, ngewe uri mu Rwanda nicara avuga ngo nta reme ry'uburezi rihari, akurikiye iki? Ntabwo avuga u Rwanda gusa, ariko aravuga ngo ndashaka u Rwanda rwo muri Afurika, kuko iby'ahandi ngiye kubirenga. Kuki twakwiga ko dafite ireme ry'uburezi kandi hari uburwanira kugira ngo aze, kuko iwabo ashobora gusanga riri hasi kuruta uko mu Rwanda ryaba rigiye ko hari imbaraga zakozwe. Nkumva rero igihe kigeze ko izo case zigenda zigira tuziganiraho,
tukagira experience. Hari umwana uzamwumva akumva ko kujya imahanga bishobora kuba hari inyungu zo kuguma mu gihugu muri Afurika mu mugabane. Nkumva rero ni ibyo biganiro numva ko twasembura tugahuza muri sectors zitandukanye. Ubu n'ubu tuvuga nawe ndashobora kuba ubundi Afurika mwamara iki mwakora iki, biracyahari izo mvugo zirahari. Izo message uko bivuze uko ndimo ndiringana izo message hano bati ntibishoboka ko twagera ku byo twifuza nk'abanyafurika mu gihe dufite ubuyobozi bumeze gutya. Nabo baragaruka ku buyobozi cyane, ariko bigatuma hita nibaza ntise ko wamugani Pan African Movement mbafite nk'abantu muri Pan African Movement ishami ry'u Rwanda mumeze nk'abaherekeza ubuyobozi kugira ngo bashe gushyira mu bikorwa ibyo biyemeje gukora. Ese ubwo bushobozi ubu twite tugana no ku musozo kw'iminota yadufashe, ubwo bushobozi nk'abamambure ba Pan African Movement burahari? Ese niba buhari ntago mushobora kugongwa na cya kintu cyo kuvuga ngo niba ushaka kugaya ibitagenda ko iteka ryose ibitagenda ibigaye ugamije kubikosora ugira no kuntu bivuga, ntago umuntu ashobora kwisanga muri cya kintu cyo kuvuga ngo ararwanya policy, arimo arasuzugura policy yashyizweho mu gihe washatse kwikritika. Muri Pan African Movement duhagaze dute? Izo mbaraga n'ubushobozi dufite buraza guherekeza ubuyobozi bwacu na policy twifuza ko zashyirwa mu bikorwa gute? Mu bikoraho comment. Pan African Movement Rwanda chapter inshingano zacu nuko abantu bose baba abanyamuryango bayo n'abatari abanyamuryango bayo bakagira imitekerereze ya Pan-Africanism. Ibyo bivuze iki? Bivuze yuko n'abandi bari mu buyobozi bagomba kuba bafite iyo mitekerereze. Nta kugongana rero gushobora kubaho. Kubera iki? Kubera yuko inshingano zacu no guhindura imitekerereze, mindset y'abantu n'ibigo kugira ngo babashe gushyira inyungu za Afurika mu byo bakora. Ntago tugamije kuvuga ngo turaza kunyomoza cyangwa gukritika policies zashyizweho. Oya, no kugira ngo niba wowe ugiye gufata icyemezo, ese za aspirations za agenda 2063 uzitekerezaho ute? Ya Afurika ishyira inyungu z'abatuye umugabane wa Afurika imbere, kwa guteza imbere abenegihugu, kwa gushyiraho uburyo abantu bose bibona mu buyobozi urimo utanga. Ibyo ni ubasha kubigeraho niyo utaba umunyamuryango wa Pan African Movement uri active, bizaba ari byiza kuko uzaba urimo ukora uko twifuza. Ariko sinabari mu buyobozi gusa, n'umuturage wundi mu mirimo akora buri munsi, kuko ni wowe uzaza wakererewe bavuge ngo uhageze nk'umunyafurika, undi nahagerera igihe bavuga ngo uriya yubahiriza amasaha nk'umuzungu. Ibyo ngibyo izo implicit biases, stereotypes tugira zigaragaza yuko abanyafurika aribo bagenewe ibibi, abandi bagenewe ibyiza, aribo babasha gukora ibyiza. Ibyo bibanze bituve mu mutwe. Ibyo ngibyo, iyo niyo mindset dushaka guhindura. Nago tumeze nk'imiryango yindi ya activism yindi. Twebwe no kugira ngo dufashe abantu imitekerereze ihinduke, ishyira inyungu za Afurika mu byo bakora. Dr. urakoze. Jewe icyo nashakaga kongeraho, twebwe dusa naho turi rake uyu murongo His Excellency yadufashije kuwufata kera, avuga ati tugomba kuba umwe, tugomba gutekereza mu buryo bwagutse bwo kureba kure, ariko tukemera no kuba accountable. So ni ukuvuga ngo kubazwa ibyo dushinzwe gukora. Ibi ngibi ubijyanye ku ruhando rwa Afurika, aho usanga ubuyobozi bwose bushobora kubyemera, kwemera ko abanyagihugu babumwe, bakareba kure, bakemera kubazwa ibyo bakora. Ntabwo Pan-Africanism nka chapter y'u Rwanda cyangwa se yaba iri iwabo bayibona nka pate cyangwa nka opposition ije kunyomoza political programs baba bashyizeho na policies, ahubwo bayibona nka pushing hand
ibafasha kugira ngo bya bindi bifuza muri programs zabo za buri munsi bigerweho. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri nashakaga gukomozaho wenda kijyanye no kugira ngo iyi Pan-Africanism ibe yagerwaho muri Afurika muri rusange nk'uko tunayifuza, nuko haracyari bariya ikomeye yo kuvuga ngo abantu barakirebaho ahangaha, bakareba igihugu, bakareba imbibi, bakareba ese nitwaguka tugahura na Kongo, tugahura na twe ntituzatakara, ese umuco wacu, ese ibikorwa byacu, ubukungu bwacu, ariko nyamara united we stand, turi kumwe, ahubwo nibwo tuba dufite imbaraga, dufite n'ubushobozi. Ni nayo mpamvu izi regional integrations Dr. twakomojeho kare usanga zidakora uko zakabaye zikora kugira ngo zigere ku ntego ziba zarateganyijwe. So navuga ngo rero nanone ibyo bigaruka kuri nkite nka result oriented leaders. Ni ukuvuga ngo niba abayobozi barihaye inshingano yo kuvuga ngo tugomba kugera kuri ibi mu gihe runaka, banabibazwe, ariko niba nabibazwa bumve ko ari ukubunganira kugira ngo noneho za ntego zigerweho, ari nabyo bizavamo kwagura ya myumvire n'imbibi na za regional integrations zikagerwaho na Afrika muri rusange. Ni mindset igomba guhinduka, imitekerereze ikazamuka. Ndabona iminota twagenewe irimo kudufata. Dr. Buchanan, byari byo byose nawe hari icyo wakongeraho kuri ibi twe tumaze kuvugaho, ariko nanone ukagaruka cyane by'umwihariko ku cyakorwa kugira ngo koko iyo mindset ibashe guhinduka, ko ngende kubibonamo imbogamizi. Ubwo ni muri ndorerwamo yanjye uko mbibona, kuko niba tuvuga ngo abayobozi turifuza kuba abamambure ba Pan-African Movement, kandi buri gihe twaba twumva ko hari abananirana mu buyobozi, ugasanga nibo batuma ibyo dushaka ko bigerwaho bitagerwaho. Uwo muntu azaba umumambure w'umuryango ufite guhindura mindset, nawe agifite ya miterere imeze kwa kundi ejo bundi nyine aho hantu ubwo nyine kubana n'abo bantu ufite iyo mitekerereze, kandi muri mu nzu igamije guhindura imitekerereze ihengamye ngo tuyishyire ku murongo ufatika. Aho naho harimo naguha icyizere ko twebwe wenda nk'abanyarwanda cyangwa icapita y'u Rwanda, twe dufite amahirwe nk'uko na Medali yarabivuze, kuko dufite igihugu ibyo byose byabayemo mbere y'amateka, mbere ya jenoside yakorewe abatutsi biragaragara. Dufite igihugu habayemo ubuyobozi bubi, dufite igihugu habayemo amacakubiri, dufite igihugu habayemo irondakoko, irondakarere, dufite igihugu habayemo gucamo abantu ibice, ariko dufite n'igihugu cyaduhaye ibisubizo nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi imyaka 27. Dufite igihugu cyabayemo ubukene, yewe murabyibuka ko na budget y'igihugu twarabasabirize muri kino gihugu. Ni ukuvuga ngo twari tugenzwe nuko tugomba gutegereza gutega amafora amahoko yaho bivuye. Yewe n'iyo education n'ubwo burezi wavugaga harimo ibice bitandukanye, hari abigaga n'abatagomba kwiga kubera uko bavutse. Ariko se muri ino myaka tuvuga nta cyizere twaba dufite n'imiyoborere yahindutse, nta cyizere bitwereka cyangwa nta ntumbero biduha muri ubwo burezi turi kuvuga. Ese mu bumwe n'ubwiyunge tubona mu Rwanda ntabwo biduha icyerekezo cy'uko bishoboka. Nkumva rero Rwanda chapter nka PAM ni ikintu twavuga ngo dufite umusingi waho twatangirira. Medali yavuze neza, ubuyobozi hari n'ubukwereka ngo nibyo koko duhangane n'ibikomeye, dukore n'ibiki, ariko nyuma tugomba kubazwa n'ibyo accountability ibyo tugomba kugeraho. Nkumva rero accountability nabazwa nk'umuntu wa Pan-Africa, no kuvuga ngo PAM mu Rwanda kuvuga ngo ese binanira iki kuba wasangiza abandi kuko mwahereye mufite aho muhera. Nkumva rero icyo nshaka kukwereka, icyizere kirahari kubera ko twabibonye ko bishoboka. Abenshi twumvaga ko bidashoboka, abenshi twabaye mu mateka twumvaga ko hatabaho impinduka. U Rwanda ni igihugu twavuga ngo habaho imbarutso abandi twatangira kwigiraho, ariko rero ntabwo twavuga ngo hari aho twagize hakomeye, kuko inzira iracyari ndende. Ariko byari byose dufite umusingi aho duhera. Icyo rero warumbaje navuga ngo n'ahandi dushobora gusangiza ibi byose, kuko hari n'ahandi nabo hari ibindi bihugu haraho bageze bashobora kudusangiza ibyo bagezeho bigatuma iki. Ariko rero ikibazo, turi tayari kuba twasangiza ayo mateka, turi tayari kuba twasangizanya ibyo bitugira. Ikibazo ni hari, kuko turakibona mu ishusho yuko ngewe ninguha ibyanjye hari igihe uzabiranduka bijyana byose. Ndacyagutinya kubera yuko
hari icyo nkubonamo mindset ibyo bitekerezo ninza mwabonye tuvuga n'urugero ngiye guha wenda umuntu utwumva iyo mu Rwanda twavuze ngo visa cyangwa se kuza mu Rwanda nta munyafurika ugomba gukora iki visa ikuwiweho ariko uribuka ko ibibazo byabajijwe na nyakubahwa abivuga mu ruhame hariya icyabajijwe n'uko bavuze ngo afunguriye amabandi ariko kugeza kuri uyu munota abo babivuga nibo bafite ibibazo bikomeye ni ukuvuga ngo turacyari kimikiro cyo kwitinya turacyari imikiro cyo kutareba kuko niko nayo mahanga tuvuga ya Amerika cyangwa Ufaransa byabigezeho nubwo imyaka yabigeze ariko babigezeho babiharanye muri icyo gihe nkumva rero icyo nakubwira navuga ngo nibyo koko inzira cyari ndende ariko ibi byose dukora numva ko icyizere gihari kubera ko dufite n'imbarutso y'icyabikoze nkumva rero ntabwo umuntu yagira ubwoba bwo kuvuga ko bitagira ariko birasaba iki birasaba ubwitange birasaba guhaguruka tugashikama kuko ntabwo uzicara mu rugo ngo haze amahirwe azaza gukomangira yakunda kuvuga cyane rimwe na rimwe cyangwa se n'abandi bakunda kubivuga akenshi usanga ibyago biragukurikirana ariko burya amahirwe agenda ariko ugomba kuyakurikira aho rero niho ikibazo kiri tugomba guhindura mindset kugira ngo tubone ko amahirwe atazadukomangira ahubwo ari twebwe tugomba kugenda tuyashakisha muri Afurika nkumva rero igihe kiko kigeze ibi byose tugira tukaganira hari aho dushobora kugira nk'umugabane wa Afurika ndabashimiye cyane rero twavuze ibintu byinshi isaha imwe iba ari ntoya twatangizaga ikiganiro ku mugaragaro n'abadukurikiye tubabwire ko twatangizaga ikiganiro ubunyafurika cyangwa se pan africanism ku mugaragaro niyo mpamvu mwumva twavuze ibintu byinshi tukajya iburyo tukagaruka ibumoso kugeza ubwo utamenya ngo uno munsi twaganiraga kuki mu biganiro byacu by'ubutaha bizashoboka yuko Dr Murefu twongera tukamutumira ku ngingo yihariye y'uwo munsi Medard tukamutumira Dr Bukarari tukamutumira birashoboka cyane ndabashimiye cyane rero ubwo mureke ibi bintu tubikore rwose iyi spirit tuyigeze ku bantu ku buryo bushoboka nge ku ruhande rwanjye nizeye yuko nk'umunyamakuru Pan-Africanism mu bunyamakuru nditeguye namwe mu nzego murimo mugende mutubwire n'abandi nabo bitegure dukorane ibintu bigende neza cyane ndagushimiye cyane Dr Ismail Bukanane turagushimiye cyane kuri kino kiganiro n'abadukurikiye kandi Bashana Medard ndagushimiye cyane hanyuma na Dr Alphonse Murefu ndagushimiye cyane nawe mwese no mwari mudukurikiye muri aka kanya ndabashimiye by'umwihariko abakomeje kutwohereza ubutumwa bwabo kuri WhatsApp ntabwo nabashe kubusoma bwose bitewe n'igihe ariko ndaza kuburebaho kugira ngo mu biganiro by'ubutaha tuzabihereho tubasha kugena izindi ngingo zo kuvugaho mwese mukomeze mugire ibihe byiza ndetse mukomeze mwana na Isango Star je mwari kumwe nyoboye ikiganiro nitwa Uwiringiyimana Patience